Mu muryango wacu twese turi abakobwa gusa, nta muhungu ubamo. Icyo wakenera kubaza, baza mama, yakubwira. Bambwira. Aha, uyu namwise Diane, uyu mwita Queen, uyu mwita Jova, uyu mwita Patrick. Ahubwo hariya hepfo bari gufata abana bafite imyaka 16 kuzamura. Ahubwo reka nze mbereke ikintu ndakora. Uriya mwana wanjye n'umwaro n'ubundi yabaye ikina, ntabwo nimumbwira imihigo mufite. Witwa nde? Utuye? Ibyo ntabwo bibareba, no kumuhagaritse hano nikosa nkoze. Mufate uwo nguwo arisobanurira igishari. Andi imibare dufite hano ari mikera. Ehe, n'igihe twaziye. Dushaka abandi nka 20 twizamukire. Tube duhagaze hano gatoya, nibyanga turajya no mu gipangu turebe ko twabasanga. Purchase your tracks today. Nice keys on the beat. Amakuru yawe? Amakuru ni meza, kuki mumagaritse? Witwa nde? Utuye? Ibyo ntabwo bibareba, no kumuhagaritse hano nikosa nkoze. Mufate uwo nguwo arisobanurira igishari. Urambaza iki? Abantu banga mufate, urambaza iki? Icara hasi. Ese ko bakubwiye ngo wicare hasi, barakubwiye ngo wicare ku Mwese ubundi murambaza iki? Ubundi hari ikintu mwe nabibye? Ubundi njye murambaza iki? Murambaza iki abantu banga? Igihugu cyabuze abakirwanira, namwe muri aho ngaho muri kwidegembya sha. Mwe muretse ibyanyu biraza gusubirwamo, birasubirwamo, birasubirwamo. Basha, ngwino hano nawe, ngwino hano. Hano habaye iki se? Turimo gutwara abana bafite imyaka 16 kuzamura, kandi nawe ndareba uyifite. Kubajyana heza? Mu gisirikare. Gisirikare? Mufate. Bana banjye rero, murabona amaze gusaza, ntabwo ngishoboye. Narabatoye, ndabarera, nkora uko nshoboye kose, ariko noneho ahantu bigeze ndashaka yuko mo abantu muzigira akamaro, mukigira akamaro, mukaba abantu nyine bashyitse b'abagabo bafite ingo nziza. Yego papa, ariko ibintu watugejejeho sha ntabwo twagutenguha kabisa. Muzi ibyabaye? Dore cya cyana cy'ikinani cyanjye cyaje, kandi aricyo nibyariye mu maraso. Reka dunge, dore ibyakazi. Ibiki byakaze mwana? Wahetse ko nkora umutima, uzi ko nisaze. Ntukuze dusakuriza, ni ibiki byabaye? He, ahubwo hariya hepfo bari gufata abana bafite imyaka 16 kuzamura. Ahubwo reka nze mbereke ikintu ndakora. Uriya mwana wanjye n'umwaro n'ubundi yabaye ikina, ntabwo nimumbwira imihigo mufite. Papa, reka duhere ku mukuru ariwe ubanza. Mishe, banza niwe mukuru. Papa, intego yanjye ni ukuzarangiza amashuri, nkakazibesha, nkatunga umuryango. Bana bawe ntajya ugenda gufungurira. Umva se, mube muretse gufungura uriya muntu, wasaga ari ba bantu baza gutwara abantu bajyana mu gisirikare. Urumva cya cyana cyanjye kigize ikinani, ntajya ugenda mufungurire basha. Mube mwitonze, reka njye kubareba. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Mwiriwe, mwiriwe. Bafashe iki se? No gufata abana bafite imyaka 16 kuzamura kugira ngo bajye mu gisirikare. He, sibyo nababwiraga? Ngwino wirebere. Mu muryango wacu twese turi abakobwa gusa, nta muhungu ubamo. Icyo wakenera kubaza, baza mama, yakubwira. Bambwira. Aha, uyu namwise Diane, uyu mwita Queen, uyu mwita Jova, uyu mwita Patrick.